Yo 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 yo, igitego cyanjye nakunze kuva kera nkivuka. Yo, hobe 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 hobe, ni byiza. Ye baba. Isura yicaza hanze. Ntuye hanze nyine, ndi hano njyenyine. Ndi hano njyenyine. Madamu wawe yagiye? Reka, ntawe rero, sinzi aho yagiye, ajyanye n'ibyana. Cyangwa baranamwiruka. Banza bagiye no gusenga. Ntushyitse ukuboko iyi nzu none igiye guta iriya. Va ahangaha, mwe mugira ikibazo. Ni wowe, ni wowe. Oh, yababa we. Erega n'ubundi ngenda gukunda cyane rwose pe. Umva, uyu munsi noneho njye nawe. Noneho umva, amafaranga ni hejuru, naguye ku kirombe cy'amafaranga. Yego, bagurishe yawe. Ahubwo se ejo bundi najyanye ku munada umugore atabizi, noneho ndagenda ndakigurisha, ntashye barambaza, nsanga ibyana birimo birahondobera ahangaha biri gusinzira. Ubundi se, ubundi biriya byana, ubundi wabiha amafaranga? Akaturiya se. Ubundi ntibitiga, n'ubundi ntacyo bitwaye, ahubwo abo tuzabigera bose. Birimo birashaka kujya kwiga. Oya, ntabyo kwiga. Noneho kibyara ibikobwa gusa nta Noneho reba umugore wawe si ubundi arandetse. Noneho ibisatsi noneho biba byarashwandaguritse na ibyana nabyo ni ibikobwa, hari n'agahungu, ariko wowe noneho wowe erega n'ubundi niwe nashakaga, urakeye. Ahubwo akira icyo njya kwitegura, nze tugende. Ubanguke. Reka nze tugende.